ibyo bintu ubigeranyije ababikoreye ubushakashatsi basanze yuko intungamubiri nyinshi ziba mu mweru. Bisaba kugira ngo niba ugiye kurikoresha naryo riba rifite amahirwe yo kuba rizima. Agenda yacugusa. Agenda yacugusa. Soko TV. Kama proteine yangiritse umunsi rero urumva. Uyu munsi tutabiye amatsiko cyane. Ndagushubuje umukunzi wa Gani Soko TV nizeye kuri amahoro nanjye na amahoro na mushuti wanyu Chantal na amahoro muramubona mu bindi biganiro cyangwa muzamubona mu bindi biganiro uyu munsi rero twongeye kubazirikana kandi mwumve yuko tubashimira pe tubikuye ku mutima kuko turi kubabona comment zanyu ziri kutugeraho subscribe abashyashya tuyifurije ikaze cyane cyane abaje mu minsi ishize iyi channel yacu turabifuriza yuko tuzabana neza kandi mukaryoherwa cyane cyane ko dufite ibintu byinshi byo kubagezaho kandi byiza yitwaga ni soko kuko iyo uhahagannye uravoma ukagera byinshi wunguka mu buzima utarusanzwe ukeneye kandi mu by'ukuri ari ingenzi uyu munsi rero tugiye kuganira ku kintu kijyanye n'igi cyangwa se nshyize mu bwinshi amagi turagira ngo tuganire ku kamaro kayo ariko by'umwihariko n'uburyo ushobora kuyakoresha kuko hari byinshi rwose umuntu akeneye kuyamenyaho kandi atarazi by'ingirakamaro kandi by'ingenzi mu buzima mu busanzwe rero igi ndarivuga ndibereka kuko hano ndarifite rifite intungamubiri nyinshi cyane cyane vitamine n'imyunyu ngugu bifasha umubiri kubona neza cyane cyane kugubwa neza icyo narivuze cyo kubona iyo ufata igi ntabwo ugira ubuhumyi kuko rifasha amaso kubona neza ikindi nuko izo ntungamubiri dusangamo za vitamine n'imyunyungugu bifasha umubiri gukora insoro zitukura bityo umuntu akagira umubiri umeze neza kuko kwiyubaka kw'imikaya kugenda neza Ikindi twavuga ku igi nuko umuntu rifata ribamo vitamine D ndetse ifasha mu gukomeza amagufwa ndetse n'amenyo ku buryo umuntu rifata abafite intungamubiri zihagije ikindi twababwira ku igi mutari muzi nuko buri intungamubiri nyinshi zaryo ziba mu mweru kurusha umuhondo ibyo bintu ubigeranyije ababikoreye ubushakashatsi basanze yuko intungamubiri nyinshi ziba mu mweru. Ikindi rero ku bantu bakunda gufata amagi burya igi ritetse niryo ryiza kuko akenshi riba ryahiye neza. Hanyuma bakatugira n'inama ko kurifata mu gitondo burya nibyo byiza cyane cyane ko wirwa umeze neza mu nda ntibituma urya ibiryo byinshi nko ku bantu bashaka kunanuka ariko burya akenshi urifashe nijoro hari igihe riteye kubyibuha. Ubwo rero kubifuza ibyo byombi wajya uhitamo igihe urifatira ikintu rero uyu munsi tugiye kubereka ni uburyo ushobora kumenya niba igi ari rizima cyangwa ryarapfuye kuko iyo ari rizima izo ntungamubiri tuvuze urazironka ariko iyo ryapfuye ntabwo bivamo kandi kubera kuno ritwikiriye kubirebesha amaso biragoye ku bantu rero bakunda guteka mu gikoni ubu niho turi turagira ngo tubabwire ibanga hano dufite ibirahure bibiri twateguye kugira ngo murebe neza nimushishoza murasanga uburyo igi igaragaramo n'amazi twashyizemo biratandukanye duhereye kuri iki kirahure murabona ko igi uburyo ririmo mu mazi rigaragara twakoresheje n'ibirahure kugira ngo nyine mubibone neza urabona ritambitse neza rigaragara neza urabona ari nkaho impande zose zirimo ku buryo bungana kandi ryageze hasi mu ndibo
Ibi rero kwijya bivuze iki? Bivuze ko irijya ririzima cyane riracyameze neza kurikoresha abari salamu n'uburyohe niko nabyita. Kuri iki kirahure rero cyacu cya kabiri niba mwitegereza neza murabona ko ryatangiye gusa naho riberamye gatoya. Iyo ryatangiye kubera amaho gatoya rero riba ritangiye gukura. Icyo nakwita gukura mu Kinyarwanda. Bisaba kugira ngo niba ugiye kurikoresha naryo riba rifite amahirwe yo kuba rizima, ariko igihe ugiye kurikoresha bisaba ngo urimenere ku ruhande ubanze wumve impumuro ritanga. Ni wumva impumuro isa naho itameze neza umenye ko ryatangiye gupfa uryihorere. Ariko iyo wumvise impumuro nta kitwaye nabwo ushobora kurikoresha. Uburyo bwa gatatu rero ho ni igi ushyira mu mazi nk'iki kirahure rikareremba hejuru. Ntabwo rijya hagati n'irijya hasi riguma rireremba hejuru. Ibyo biba bikugaragariza yuko ryapfuye, ntabwo ugomba kurikoresha, ugomba kurijugunya. Ikindi twabwira abakunzi bacu kandi cy'ingenzi, hari ukuntu ugura amagi ugasanga aranduye, ngira ngo nk'aha ngaha murabibona iri ngiri riranduye, yewe n'iri riri mu kirahure riranduye, ukavuga uti ubwo ngiye kuyabika reka manze nyoze. Burya uba uri kuyongerera kuyica. Kubera yuko uriya murenda inkoko itera igi uriho niwo urifasha kubikwa igihe kirekire. Iyo uryogeje rero ukarishyira mu mazi wa murenda ubukuyeho, bityo kuribika igihe kirekire bikagabanuka. Tubabwire ko ni byiza kuryoza igihe ugiye kurikoresha. Hanyuma tukiri aha ngaha hariho n'ubundi buryo nifuje kubereka, cyane cyane bukunda gukoreshwa n'ababa bari buyagure ari menshi, ariko kandi n'utari buyagure ari menshi nabyo yabikoresha atari ibyo gukoresha amazi. Ngira ngo muradukurikiye, iri ni igi bikunda no gukoresha ku magi ya Kinyarwanda, kuko burya kenshi ni nayo apfa vuba ugereranyije n'ariya ya pondezi. Rero akenshi niyo ugiye kurigura ushobora gufata igihe cyawe, abenshi icyo gihe baba bafite telefone kandi zigomba kudufasha byose, zifite amatoroshi. Ugira gutya rero ukashyira munsi gutya, sinzi nimba muri ubashe kubibona ariko ndababwira ikivamo. Iyo utoroshejeho gutya igirizima ubona ari umuhondo, n'ubundi ubona ari umuhondo, ariko noneho kwigi byapfuye ubonamo ikintu cy'umukara. Ibyo bintu bihita bikwemeza ko igi ryawe atari rizima. Ushobora rero no kubikora ugiye kurigura kugira ngo biguhe icyizere cyo kugura ibintu bizima, amafaranga yawe adapfuye ubusa, cyane cyane ko tuzi ko nta kashi zarabuze. Kuri aho rero ndumva ari icyo kintu nababwira, murumva ko ari ingenzi kandi ntekereza ko mwari mukeneye kukimenya. Abari bakizi nabo bihangane, ariko abakunzi bacu dukunze kubakorera ibintu badusabye, tuba tubizi yuko babikeneye. Tukiri kuri rya gi ryacu rero, aha twari turiho tuvuga ku bijyanye no kuba wamenya ko ari rizima cyangwa se ryapfuye, kuko iryapfuye twabonye yuko bibi kurikoresha, riba rifite imyanda myinshi na mikorobe nyinshi byateza umubiri wacu ikibazo. Ikindi rero twabwira ku igi, igi hari igihe ugiye nko muri restora cyangwa se wasuye abantu ugasanga waguhaye igi wariryo kumva ririmo umunyu imbere kandi ntawo washyizemo. Ubundi tumenyeye ko igi uraritonora hanyuma ugashyiraho umunyu, ariko ibanga ni irihe? Ukuri utogosa amagi ugiye kuyateka kugira ngo yarye cyangwa se yakoreshe muri salade ushyiramo n'umunyu. Amagi ashya wa munyu winjiyemo, nubwo iki gihu cyaryo tuzi ko gikomeye, ariko uba winjiyemo ku buryo urirya ukumva nta gukeneye kongera mu ndi munyu. Ikindi twababwira muri uko kuyatogosanya n'umunyu bituma atonoreka neza, hanyuma ukabasha kurirya ritakugoye. Ikindi rero tugiye kubereka ni uburyo ushobora kuba ukeneye amagi menshi, cyane cyane atogosheje ushaka kuyakoresha muri salade, ariko tugiye kubereka tekinike y'uburyo wayatonora vuba igihe cyawe ukagikoresha neza kandi akaza ameze neza. Ntimujye kure rero mukurikire. Twari twababwiye ko iyo ugiye gutogosa amagi kugira ngo ajyemo umunyu imbere
uyatogusanya na wa munyu ikindi twabwiye ko bituma atonoreka neza vuba tugiye kubereka rero nabyo ntabwo ari ibintu bihambaye shyiramo umunyu mukeya ugeranyije nayo watogosheje nkuko muri kuyabona uyu nguyu nshyizemo urahagije rero tugiye kuyacanira hagati y'iminota 15 na 20 kuko ubundi nibwo amagi abahiye neza hanyuma niturangiza turabereka bwa buryo uyatonoramo vuba byihuse kugira ngo ukoreshe umwanya wawe neza ntimujye kure nuko twababwiye rero iyo ushaka gutonora amagi menshi mu buryo bwihuse ushaka kuyakoresha cyane cyane nko muri salade kuko akenshi niho umuntu akoresha amagi atogosheje kandi atonoye nabwiye yuko hari technique ukoresha tumaze kuyatogosa ya minota 20 twabwiye yarishize ubu rero tugiye kubereka uburyo wayatonora vuba kandi bikihuta ubundi ugacunguza uburyo umwete uyashyira rero ukantu gapfundikirwa gashaka kuba ari nkaka nakandi kose wabona uri bupfundikire washyiramo noneho rero iyo urangije urayacugusa gutya agenda uyacugusa yacugusa gutya vuga ngo iyo urangije kuyacugusa haba harimo ushobora kubera ko byihuta ushobora kugira ibyamenetsemo nk'uku nguku murabibona ariko ayandi ngiye kuyatonora ku buryo bwihuse ku buryo muhita mubibona kindi tutabwiye nuko ushobora gufata akanya ko kuyatogosamo gakeya ukayaterekamo gahoro akabanza yahora girango nabyo bize kukwihutira kubera ko nkanje ahangaha nsembikora agishushye ariko ubundi uranayareka kabanza yahora ni technique nayo igufasha kugira ngo bize kwihuta abantu namwe muzatubwira cyane cyane abantu bakora mu gikoni izi technique babazizi kaka ibintu bakakubwira ngo nyuma y'iminota 20 turabatuje ukibaza uko wabigenza ariko nta kundi abari utu tuntu dutandukanye baba bazi bagenda bakoresha ku muntu usanzwe atamenya ariko ku mukunzi wacu wa Ganisoko TV nkawe dukunda by'umwihariko twizeye yuko kumenya ibintu ntabwo byakugwa nabi rwose kandi byarushaho kudufasha twese twabwiye ko tutaziherana ubumenyi na bukeya ngo tubibagirwe kuko muraba ingenzi kuri twe amagi rero tumaze kuyatonora yoza neza kugira ngo abasa neza bibutse yuko amazi wogesha abatetse wayaretse akabira ariko nanone agahoraho neza kugira ngo aze koza igi ryacu ribe rifite isuku tekinike ni nziza irihuta kandi ikintu kihutisha ahanini nabonye nuko uba watogosheje wa munyu bituma rwose amagi yoroha ku buryo kuyatonora nasanzwe no ku meza asanzwe muri buyafata togosheje nabyo usanga byoroshye gereranyije nuko wabikora nkuko bibona rero amagi yacu turangije kuyatonora arasa neza nuko ngo ari tayari kuba yajya gukoreshwa muri salade tukaba rero tubashishikariza ko ibi tuba tuberetse abari udukoryo twiza two mu gikoni umuntu agomba kumenya kandi tugufasha igihe cyose udukeneye tukaba tukomeza kubashimira tubasaba yuko mwajya mugerageza mukabikora mukanatubwira muri komenti n'ikindi kandi mwumva twabaganirizaho ni karibu rwose inama zanyu turazitegereje nkuko mubireba rero uyu munsi ndumva twahagarikira ahangaha turabashimira turabasaba gukomeza gusharinga ibiganiro byacu
kugira ngo abantu bataramenyaga ni soko nabo bayimenye inama munguka nabo bazunguke kandi rwose tubahaye ikaze turabategereje bayi rero ibihe byiza turabakunda Imana ibarinde Gani Soko TV proteine ya gifu munsi rero uyu munsi